Nyagasani ibintu byose bibaho ku bushake bwawe kandi nta n'ungu ushobora kuvuguruza icyo ushaka koko ni wowe waremye byose ijuru n'isi n'ibindi byose bitatse ikirere cy'ijuru uri umugenga wa byose ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Inema y'Umwami wacu Yesu Kristo urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu yorane na hamwe Bavandimwe Kristo Yesu akuzwe twe duteraniye hano n'abandi turi kumwe ku nsakaza amajwi za Radio Maria Rwanda tuzinduye no gusingiza Imana twishimira ibyiza dawe ma kutugirira twumva ijambo ryayo kandi tunayakira mu mitima yacu by'umwihariko rero tugiye gusabira abacu araba yifuje ko dusabira ababo bitabye Imana kandi nabifuje ko dushimira Imana umuryango wa Ndayisaba urarisi muri paruwasi ya Butare urasabira nyirangaruye Annonciata witabye Imana abana ba Muhashyi Marcelin na Makarunyana Anastasie barasabira ababyeyi babo Marcelin na Anastasie witabye Imana Mukristu kazi arasabira Saint Froze Mukamwemezi nawe umuryango we na Rose mu Purgatory turifatanya kandi n'umuryango remezo wa Teresa wa Vila yifuza ko dusabira Maria Nyirakazungu Jose Mukaruzamba Severin sinzabakurikira na Godeline Mukansanga bitabye Imana na Rose mu Purgatory umuryango wa Hitimana Andrea muri paruwasi ya Kakiru urasabira Andrea Hitimana witabye Imana umuryango wa Rugamba Jerome urasabira Jerome Rugambya Mujiji na Janvier Muhimakazi witabye Imana umukristu kazi arifuza ko dusabira Rose mu Purgatory umuryango wa Sebera Joseph wifuza ko dusabira Antoni Sebera ndetse na Dr. Pierre Mwizerwa bitabye Imana. Presidium Bikira Maria utubwiriza ibinyura Imana yifuza ko dusabira Claudine wa Maria itabye Imana. Umuryango wa Ngarambe François urasabira François Ngarambe nawo umuryango we bitabye Imana. Umuryango wa Ugirimfura Augustin yifuza ko dusabira Augustin Ugirimfura na Innocent Kamana bitabye Imana umuryango wa Maitre utagengwa urifuza ko dusabira Maitre utagengwa mu kiga safari itabye Imana umuryango wa Donati urasabira Maurice Ndayishimiye Toneste Nzamba bitabye Imana groupe ensemble vers Jésus barifuza ko dusabira Agenesta Mpongano witabye Imana umuryango wa Polineri urifuza ko dusabira Polineri Muhamari na Ansire Kagirwa yitabye Imana umuryango wa Rugenera Aloys urasabira Claudine Mukakigeri yitabye Imana umuryango wa Muhutu Jean Bosco urasabira Jean Bosco Gahutu yitabye Imana hanabo urifuza ko dufatanya gushimira Imana ibyiza bakoreye ndetse n'ibyifuzo byabo umuryango w'abakristu urashimira Imana kubera isabukuru y'abana babo babiri uwijije imyaka ine n'undi w'imyaka itatu kandi babaragije umubyeyi Bikira Maria turifatanya n'umukristu nawe ushimira Imana yamurinze mu myaka 62 amaze avutse kandi ahawe n'abatisimu binyuze ku mubyeyi Bikira Maria n'abamarayika barinzi
umuryango wa Ugirimari Ferdinand no Uwimana Josephine bifuza ko dushimira Imana kubera imyaka 24 bamaze babanye banashimira Imana isakramentu ryo gushyingirwa yabahaye no kuba barabonye umuzukuru tubifatanya kandi umukristo kazi nawe usaba Imana ushimira Imana ko yamufasha mu rubanza afite binyuze kuri Joseph Mutagatifu tubifatanya kandi no kufatanya n'umukristo kazi na ushimira Imana ibyiza ikomeje kumugirira ndetse n'umuryango we anasaba ko yakomeza mu nzira ayikorera bitumwe n'umukristo kazi kandi nawe yifuza ko dusabira Ntaganda Celestin urwaye cyane Nyagasani amukize anasabira n'abarwaje n'abamurwaje gukomera tubifatanya kandi na Marene wa Maxime bifuza kumutura Imana ngo imuzahure ndetse izamuhe gukurikira gukura mu rukundo rwabo no kwakira batisimu azahabwa tubifatanya n'umuryango wa Sekimonyo Wera Charlotte ushimira Imana ko umurisa Christine yibarutse umwana umuhungu umuryango w'abakristo urashimira Imana kubw'isakramentu ry'abana babo byo gushyingirwa Domi Miraguhirwa na Josué Bonane babasabira umugisha no kubasabira kuri Kristo ngo bafashe mu rugo rwabo Umukristo kazi arashimira Imana kubera isabukuru ye y'amavuko. Umukristo kazi arashimira Imana ko yabarokoye impanuka bakoze barasaba ko yabakiza ingaruka zayo. Muri iki gitambo cy'ukaristiya rero bavandimwe kugira ngo iryo sengesho ryacu n'ishimwe dushyikirize Imana tubicure dufite umutima usukuye batubanze dusaba imbabazi z'ibicumuro byacu. Nemera imbere y'Imana ishobora byose mbere yanyu bavandimwe ko nacumiye rwose mubyo natekereje mubyo nakoze no mubyo niyegaje gutunganya koko naracumiye rwose cyetuma n'inginga mara ya mutagatifu mu cyiteka n'amareka bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe ngo musore kunyagisana Imana yacu Mani ishobora byose nitubabare dukize ibyaha byacu maze zatugeze mu bugingo bw'iteka
dusabe mani ishobora byose gahora witeka mu rukundo rwawe rutagira urugero abakwiyambaza bagwiriza ibyiza birenze kure ibyo bakwiye kubona n'ibyo bifuza turagusaba ngo udusendereze impuhwe zawe maze udukize ibyaduhagarika umutima byose kandi twongerereho n'ibyo tutubahuka kugusaba ubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana mubana mugatikana mwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka Isomo ryo mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyagalati Bavandimwe ibyanditswe byabohesheje byose ingoyi y'icyaha kugira ngo isezerano rizuzurizwe abemera Yesu Kristo mbere yuko igihe cy'ukwemera kigera twari nk'imfungwa turinzwe n'amategeko dutegereje uko kwemera kwagombaga guhishurwa bityo rero amategeko yaradushoreye adushyikiriza Kristo kugira ngo tuzahabwe ubutungane tubikesha ukwemera ubu rero kuvaho haziye ukwemera ntitugishorewe kuko mwese muri abana b'Imana mubikesha kwemera Kristo Yesu kandi ni koko mwebwe mwese ababatijwe muri Kristo mwambaye Kristo nta muyahudi ukiriho nta mugereki nta mucakara nta mwigenge nta mugabo nta mugore kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu ubwo rero muri aba Kristo noneho nimwe rubyaro rwa Aburahamu nimwe rero muzegukana umurage wasezeranywe iryo ni ijambo ry'Imana Uhoraho ahora yibuka iteka isezerano rye Nimumuririmbire mucurangire muzirikane ibitangaza yakoze nimwishimire izina rye ritagatifu muhimbarwe mwebwe abashakashaka uhoraho Uhoraho ahora yibuka iteka isezerano rye Nimugarukire uhoraho nyirububasha mushakashaka uruhanga rwe ubudahwema mwebwe nkomoko ya Aburahamu umugaragu we bahungu ba Yakobo abatoni be Uhoraho ahora yibuka iteka isezerano rye Nimwiyibutse ibikorwa bye bihebuje ibitangaza yakoze n'amatangazo yivugiye niwe Uhoraho Imana yacu umugenga w'isi yose Uhoraho ahora yibuka iteka isezerano rye ijambo ry'Imana bakarikurikiza aleluya Nagasani Yesu nabane na hamwe amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Haruka igihe Yesu yavugaga umugore arangurira ijwi rwagati mu mbaga aravuga ati hahirwa inda yagutwaye n'amabere yakonkeje Yesu nawe ati ahubwo hahirwa bumva ijambo ry'Imana
bakarikurikiza. Iyo ni vanjiri naga atifu. Babandi mwe Kristo Yesu akuzwe. Tumaze iminsi twumva ibaruwa Paulo yandikiye Abanyagalati, aho yagiye asobanura ikibazo yahuye nacyo mwiyogeza butumwa, aho bogezaga inkuru nziza mu banyamahanga bakayumva, ariko bikaba ikibazo cy'ukuntu bazaba abakristo. Ibyo rero tubisanga no mu mateka ya Kiliziya, cyane cyane mu ntangiriro nyuma y'urupfu n'izuka bya Yesu Kristo, aho Kiliziya yahuye n'ibibazo bibiri by'ingenzi, ariko byose byitotezwa. Itotezwa ryakozwe rikorerwa abakristo, ariko no muri Kiliziya hagati y'abakristo ubwabo hakaba harimo icyo twakwita none itotezwa, ariko ryakorerwaga cyane abatari abayahudi, ko Yesu wari umuyahudi. Abayahudi bavugaga ati ni uwacu. Icyo rero bakagira bati niba umuntu ashaka kuba umukristo ni nakure imihango y'abayahudi. Babategekaga gukora amategeko, kubahiriza amategeko y'abayahudi yitwaga Tora, ndetse n'imigenzo imwe n'imwe y'abayahudi nko kugenywa. Ibyo rero byaje kugora abanyamahanga, biza kurangira hemejwe yuko kuba umukristo atari ukubahiriza amategeko runaka cyangwa se imigenzo runaka, ahubwo bijyana n'ukwemera umuntu yifitemo. Ibyo rero kugira ngo bigerweho, ni ngombwa ko Petero yatumije inama nkuru ya Kiliziya, ari nayo ya mbere yabereye i Yerusalemu mu mwaka wa 49, hanyuma umwanzuro uvamo ugira uti kuba umukristo bigaragazwa n'ukwemera. Muri iki gihe cyacu umuntu aba umukristo ku mugaragaro iyo abatijwe, nayo mpamvu uko kwemera tugukomeraho. Muri batisimu bakakubaza bati wemera Imana Data ushobora byose umuremyi w'ijuru n'isi, ugasubiza ngo iki? Amwemera. Mwemera Yesu Kristo umwana w'ikinege wabyawe na Bikira Mariya, akababara agahambwa kazuka akaba yicaye iburyo bw'Imana Data, ugasubiza amwemera. Mwemera Roho Mutagatifu. Mwemera Kiliziya Gatolika. Urusange rw'abatagatifu. Ikizwa ry'ibyaha n'izuka nyuma y'ubuzima. Abyemera. Ibyo rero nibyo bitugira abakristo, n'ukwemera. Ari nabyo uyu munsi Pawulo yongera gutsindagiraho ati abo bose bemera twibona mu mubyeyi umwe ariwe Aburahamu twita sokuruza w'abemera bose. Ibyo rero iyo tumaze kubihuriraho nk'abana b'umubyeyi umwe, twemera umuremyi wacu umwe ariwe Yesu Kristo, duhuje icyerekezo kimwe aricyo ngoma y'ijuru, duhinduka abavandimwe, kandi ubuvandimwe bwacu bukaba burenze isano y'amaraso. Bityo rero tukaba tutigiramo abanyagihugu runaka, Abanyaroma, Abanyagalatiya, ntago twigiramo abazungu, ntago twigiramo abirabura, ntago twigiramo abagabo, ntago twigiramo abagore. Twese twita abana b'Imana, twese turi abana b'Imana. Kuri Imana yatwigaragarije muri Yesu Kristo waje kubana natwe akadupfira kandi akazuka, bituma duhita twiniyumvamo ko twese turi abakristo. Kabone nubwo twaba tutavuga ururimi rumwe, tudahuje ibara ry'uruhu, cyangwa se tudaturuka mu turere tumwe tw'isi, twese twibona nk'abana b'Imana kandi twese tungana. Yohana bigaragaza neza mu gitabo cy'Ibyahishuwe, ahagira ati nabonye Yerusalemu nshya yo mu ijuru, ifite inkike zingahe? 12. 3 mu burasirazuba, 3 mu burengerazuba, 3 mu majyaruguru, n'3 mu majyepfo. Ibyo bye ni ibyerekezo 4 by'isi. Abantu rero twese aho tuva tukagera dufite uburenganzira bungana bwo kwinjira muri Yerusalemu nshya yo mu ijuru, ariyo juru twese dutegereje nk'abana b'Imana. Rero ntabaruta abandi, ngusange wenda mu burasirazuba hariyo imiryango 5, wenda mu majyepfo usange y'umwe, ahandi usange bibusanye. Twese baba ari abazungu, baba ari abirabura, baba ari abarebare, baba ari abagufi, baba bameze bate, twese imbere y'Imana dufite icyubahiro gisa, kandi twese turi abana b'Imana, twese turi aba Kristo.
ibyo rero biturange wamenye ibyo rero nibyo Yesu ahishura atuni uhirwa bavandimwe nta kindi kintu gihenze cyangwa kiruta ibindi dutegereje usibye ingoma y'ijuru uharanira ijuru atitaye ku utwo ducogocogo twabuza abantu kwiyunga no kunga umwe duhurizwa mu abana b'Imana uwo niwe uza ubwenge bwa nyabwo uwo ni uhirwa ndasaba rero ko aritwe turi hano n'abandi bose badukurikiye ku nsakaza amajwi za Radio Maria Rwanda twese tugira imyumvire imwe ibidutanya bikajya ku ruhande ahubwo tugashyira hamwe duharanira icyerekezo kimwe kandi burigerega nta impamvu yo kushwana twese twaremwe n'Imana imwe twese turi abantu ndetse nawe wagira uti twese reka tuva amaraso nta uva mata cyangwa ikintu kindi kintu giwenda gihenze ngo ave peteroli cyangwa mazutu cyangwa twese yaba ari umwirabura yaba ari umuzungu yaba ari umurembure yaba yobura isi yose yaba yobura umudugudu yaba atagira nayo twese turi bamwe umutwe umwe amaboko abiri amaguru abiri n'igihimba twese turi bamwe twaremwe n'umuremyi umwe twese iyi si turimo ducumbitse twese turi mu cyerekezo kimwe tuzayivamo dusanga umuremyi twese tuzahembwa idenari imwe ariyo ngoma y'ijuru nta mpamvu n'imwe rero yo kwibona yuko dutandukanye ngo twihe amatwi cyangwa se duha agaciro ibidutandukanye dushyira hamwe rero dusabirane twisabire ubwacu dusabire n'abandi bose kugira ngo iyo ngoma y'ijuru twese turangamiye tuzayigeremo ari naryo hirwe ari nayo abahirwa bazerekezamo nabo Yesu Kristo avuga nyagasani Yesu nabane namwe.